Sari. Nyine hano niho iwanyu se? Oya, hase ni iwacu, wapi. Nese uri gukora iki hano? Oya, ubwo nyine sinzi ukuntu unyuzeho, nyine mbona aka kazuba ni keza kukotera aha hantu. Aha ntabwo ari iwacu. Aha niho ubonye hari intuza nziza. Aka kazuba si ukumva ko ari sawa. Ahandi hose nagiye nabonaga ari mu gicucu, ariko nyine pe, aha ntabwo ari iwacu. Nimba ubishaka twanagenda, aha ntabwo ari iwacu tu. Wari uri kugenda se? Twari turi kuzamukana ngo tugende. Nari ngiye kujya kuzamuka, nari ngiye kuzamuka ruguru iyo ngiyo. Ndabona ubwo turi mu rugendo rumwe tugenda. Ubwo nta kibazo. Nangize ngo hano niho iwanyu. Ariko Mana yanjye, ubu utareba ntagereranya. Ni iwacu, aha ntabwo ari iwacu. Twikomereze twabire. Nabi. Ubwo nyine ndabona nahageze. Naho se? Bantumye, ariko se hariya menya ari hariya bari bantumye kuriya mukecuru, ahubwo gerayo kandi umike. Njyewe nyine pe nari ngiye. Ariko nubwo wanze kunyereka iwanyu, umva ubipange neza, ndaza kuza kugusura tu. Muri iyi minsi ngiye kuryoshya n'inshuti zanjye nyine tu. Sawa, nta kibazo, gerayo kangera hirya. Saa nyine nanjye kajya kuryoshya. Wego, ndabona phone y'abandi izimye, ndabigira nte? Nayibye nyikura ku muriro bacaginze mu rugo, none iranzimanye. Se ndagira mu rugo ryari ngo nongere nyisubizeho? Ko baranyica kabisa. Kangenda ubusitara biravuna tu, se nzayigondera. Uzashaka umugore utazi guhinga. Rebera iki se nibwo kikibyuka? Kumva n'urufirigo rwavunitse. Hanyuma se isuka iri he? Mwagezemo cyane, ndayishakishe ndayibura. Ahubwo se ibi birayi? Ugwisha kunda. Umva none se wowe utari wawe uri gukora gutyo, wabyihorera igitotsi cyo mu buriri cyari Wa mbwa, nzaza nkusiga uryamye. Uzi ko nagize Nze guhahira uryamye, nze guhinga uryamye. Se umuntu yajya Ubu utaniye na za mbwa none zo mu Ariko bakire. reka nkubwire, mu buriri uba uri bw'umwana ibere. Byihorere, mba ndi kurota naguze imodoka bikarangira nkomeje niryamiye. Menye iyo modoka urayizi buriya iyo modoka? Kandi bagendamo se mu muhanda? Umujyi. Mwebwe uko muri babiri ntabwo abagore banyu. Ubwo Abagore se ninde nacyo wakubwiye? gitangiye kushinga nyishingurize mu Ariko ikivi cya menda giharuye mpinzi icya kabiri, ubu ukiri kwihagira imwe. Nese icya kabiri. Ariko izi mondi ndabona zimeze neza, umuntu araza kuzishyira mu gifu, dore ko numva mbyukanye n'inzara. Wisha kunda, izi se ni imondo? Babyita ngo iki? Ni kuruzana amabondo. Nawe ntukabeshye, kuruza amabondo si kura amabuno. Kura. Uzana amabondo. Ni kuruza n'amabondo. Ubwo ni kuruza n'amabondo? Ni kuruza n'amabondo. Nazanye amabondo noneho, niba ari ibyo ngibyo. Aujourd'hui aussi. Ariko se Jackson, ndebera kiri ku bitsibo, uranataha. Ndetse wagize ngo se si imyirato yanyu se? Ahubwo se Jackson, ko mbyukanye icyaka kwa Karoli, cya kigage benze ku mugoroba ngubu nticyataye urufuro nticyabizera? Nta muntu wese saho. Jackson! Ngo iki? Ni umwana uteye nkabye, ufite inyuma hakurura abantu. Ari we baba? Dore ngo uranyuzeho ni Eriha. Mukomere cyane, mukomere cyane. Mbega igikobwa tesa! Umva mani, wandebeye kariya gakobwa ngiye kugatereta. Kariya? Si wowe? Ihorere, nzagushakira umwiza. Ese ubu ntabwo ubona ko uri umusore mwiza, iriya nkoba imeze kuriya? Inkoba si inkoba, urabona iyawe noneho imeze. Njye mfite umusore ejya. Ubwo niyo mpamvu kamushoje kareba igiriya. Ubu niyo mpamvu wari wishaka agasura mbe. Uriya se ubundi namureba iki gitondo ni uwo kuntera umwaku, sinanamusuhuza, sinamwikiriza mureba. Umwaku? Umwaku nyine, umwaku w'iki gitondo ngiye se ndawushaka. Ariko se ko umuvuga nkaho muziranye? Turaziranye nyine. Karabaye, noneho ugiye kubingiramo. Jackson, nongera kwigira rubebe, uriya mwana nagucikana n'undi uzabona. Kuriya muntu mbonye ufite asa, uwamuhamagara nkareba. Phone se ntayirihora? Nongere muhamagare. Nanone se ntayiriho? Mva kanze mpamagare wa mukobwa ukuntu yajyaga atwiryaho. Umva noneho ndaba ndeba. Hello. Umeze ute se we? Umva, ntago narinzi ko burya na Tesa ajya hino. Ko mubonye mu murima? Umva, burya bwose yatwiryagaho. Umva, nuwo kwirwa mu murima ahinga buri munsi hari. Umva, mubonye ari guhingana na basaza be bari barimo bahinga. Sha nyine muhamagare wumve tu. Sawa. Gusaba abantu ko nawe unageraga kuri telefone, ubu se Tesa bari gushaka. Ni ba bandi biga batesha umutwe. Akira ni iyawe iyi ngiyi, kuko iyo nomero ntabwo ijya kuri telefone yanjye. Ni nimero se? Allo. Bimeze bite? Esha ni neza tu. Sha nyine nibwo mbyutse. Njye mfata ka breakfast. Ese ubundi Tesa wavuye kuri telefone, uzi ko mu kanya tugiye gukora ifumbire? Yego da, papa ntabwo yavuze ngo iriya fumbire yose igiye ize kugera ku mugoroba yageze mu murima. Mbabarire kuko mugaceceka. Muri kubona ntari kuvugana n'umuntu kuri telefone. Mucecetse. Reka nkubwire. Mu kanya nyine ndaje nkuhamagare pe. Kamanza noge mu ntoki tu. Nta kibazo. Sawa, ndaje nkuhamagare tu. Nungutse agatekerezo. Numvishe ngo Kanyana wo kwa Chris yaje uwacayo. Kace mushuke tujyane mu isoko. Wenda nabona naboneyeho Chris, wenda nkamubona, dore ko n'ubundi namukunze. Wenda pe kace. Meze muteze. Nta kibazo. Ndakubona. Byagendaga se? Biragenda ntari. Uwaguha intebe se? Nta kibazo. Kanyana se sinumvise ngo yaje. Arahari. Eha. Asa nubwo ataba ntabwo ahunganiriza. Oya nta kibazo, nawe nakuganiriza. Noneho kankurebere na Kanyana. Mundebere rwose aza nsuhuze. Uyu ashaka ubu mutipe ewa. Kanya. Ni sawa. Abakurusi. Ni meza. Shamba ndakwishimiye tu. Ya wabaye. Utabwunze se? Ntabwo unyibuka? Wapi, witwa nde se? Yesu we, nitwa Tesa. We nese ubwo njye uranzi? Yesu we, ntabwo ubyibuka kera ko twajyaga twigana, twiganye muri P3 na P2 twariganye. Twese wanza n'intebe mu nzu we. Ntabwo ubyibuka koko ubu? Uruje kuri musaza wanjye cyane igihe uruje kureba? Oya niwo narinje kureba. Nta kibazo ariko ndahari. Kandi kuri social media ariko kame bivuyeho. Nta kibazo bivuyeho ariko mana warakeye, ubu waherukaga inaha ryari? Cyaraciyeho nk'imyaka 3 ntazi ariko nabirenze. Ariko mana uriho reba aho wari waranyibagiwe, banza utazirikana. Se ntabwo nkwibuka ariko nyine hari byatewe nyine n'abo bazungu twabanaga hari we. Abantu benshi ibi ntabwo nyibibuka. Ubwo atari njye njyenyine ntari ibi nageze ngo ni njye njyenyine. Ahandi ariko biragenda. Ibi byagendaga pe. Ujya se mwaramuziranye bigeze aha? Kuba twari tuziranye twiganye P2 na P3. Wamukunze se? Aseka nyine wowe ibintu burimo ni ibiki? Kuratavamo nyine muramukazi wanjye. Oya tuyihoreye nta kibazo. Uturengeye umuhungu. Oya ntabwo mubenze. Ariko nyine iki ntabwo aricyo gihe cyo kubimbwira. Nimba yabigize seri azabimbwira nzategereza. Wigira umwana. Dore ko wanashaje. Usashaje aka kanya. Aya yakuze nagire vuba ashaka umugore mbasigare njyenyine. Ariko ntabwo kiragera. Twebwe tuba turi kurya firingi. Sha ndabona aho wari wari umeze neza. Ahubwo nanjye ejo nindahiza, ejo bundi ndahiza kwiguza tujyana pe, ndabona umeze neza. Na wabibonye nawe. Mushiki wawe rwose. Aga gushaka umugore ujye kwa buki muri Amerika ukomeze ugume aho ngaho abakobwa bagucike. Igihe ntabwo kiragera. Igihe ntabwo cyari cyagera ariko nicyo gihe iki ngiki. Ariko natari abakobwa beza si mwebwe sawa mwiza pe. Ubu si wakurusha mana we, sinzi pe. Nyine nari ngiye no ku isoko pe, nta kuntu twajyana. Ku isoko? Ngiye gukora iki? Sha nyine musaza wanjye Jackson yantumye ipantaro, kandi numva ntajya mu isoko njyenyine. Mani haba hariyo abantu benshi, kujya wenyine mba numva ntazi. Ni aka gasoko kepfo hagati hasa cyane, ririya soko rinini ryo mu mujyi. Ni mu mujyi. Ariko noneho uratangaje. Ubu njyewe uje kugira ngo tugere ku isoko? Mbese nyuzeho barambwira ngo waje, njye nta nibyo narinzi, hari nta namba yanjye ikigira. Ego ubu ngubu se ko numva twigaye muri P2 ndabizi. Nyine njye mva nyuzeho barambwira ngo waje, nifuza ko twanajyana. Ese ubu koko twigaye muri P2? Na P3? Na P1. Yego man. So ntabwo nyikwibuka kabisa. Oh no no. Na ariko ntabwo najyayo njyenyine. Nuko kanya tujyane ku isoko. Ese ubu yari utuntu gukora hano mu rugo pe. Ese ubu wambabariye we, wambabariye tukajyana koko, mbabarira. Nta, ndumva ukomeje pe. Aho se Kanyana niba yanze waretse ngewe tukijyana. Yego we. No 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 no. Rwose niyikiniraga da, ariko kumva yakomeje ngo mujyane turiya turimo ndagukora, nimujyane ntacyo ndagukora. Musaza wanjye nicyo ngukundira mba. Aho mbyumva vuba. So ngaho nyine mujyane, nge urasanga ntabikora. Biriya byombo ubishyira mu kabati. Nta kibazo. Uranagura neza. Sawa nawe. Sawa. Nziza tunyarukireyo. Kumva ntabwo biratinda. Kamera Tesa. Umeze ute? Kamera nawe. Ni sawa tuwa. Uyu muhinde se muziranye hera? Sha uyu ntawe uzi se, uyu ni inshuti yanjye kuva kera. Twiga P1, P2, P3. Uyu ni inshuti yanjye magara kuva kera na n'ubu. Kuko mukongeye nkuzi. Waje uza mu rugo uvuga ngo witwa ngo niba ari za Tesa ngo ngenzo twariganye ngo P2 ngo P1. Nkuzi. Ubu tugeze aha ngaha aba aribwo unyihakana. Kandi ntabwo wari wanyemereye ko twiganye P2 twariganye, P3 na P1 twariganye. Ubu wanyuma nkaba uwa mbere, ubu urabyibagiwe. Uvuze ngo iki muko? Noneho ubwo tubushatse kuvuga ko ngiye aho mu Bwongereza nikatwiga. Wenda iwanyu nuko mushaka kuba mufite amafaranga menshi bakaba baranakuburiye, ariko twariganye ese ubu urabihakanye. Ariko ubwo ngubwo uzi urwego ndiho ku buryo ngira ngo ngo wanjye mu ishuri. Ariko ngewe ibyo mvuze ndabyibuka neza, twiga mu wa mbere primaire. Imvura nshuti, uyu mukobwa arakubeshya. Uri kumva? Aje yivugishwa ubusa. Akora musaza wanjye avuga ibintu biterekeranye ngo namenye ngo ko waje. Ntaho tuziranye habe na. Wikirarira n'undi mushoboye kuba mutaziranye. Ntabwo ariwo nanyuzeho muri guhinga. Yewe mpinga ibaze nagiye mu murima ubu nahinga nte, ntabyo nzi no guhinga. Umva ngewe umukobwa w'abazigaba ntabwo nkundana n'umukobwa umeze ufite impinga. Urumva? Ngewe Kanyana nakundanye ntabwo mpinga yego yari kumbeshyera. Naguhinga? Ubwongo bwe wenda musaza wanyuze hano nibwo wavuga neza ko udahinga. Urashingana hano. Ubu ngubu ntabwo uzi ko Jackson yagiye kwegura ifumbire, ntabwo babwiye ngo uriya mu murima muze kurara mumazeho. None ahoza ahakana. Ari guhakana iki? Ari guhakana iki? Taha nawe ujye kuyegura. Njyewe se ndayegura. Mama muri urwo kanza Jackson usanga yemaza aho papa aza kukuraza hanze. Jya guhinga wegurira fumbire. Kanyana naragenze ndabona.